Video turakora ibishoboka byose kuyigeza ku bakunzi bawe. Hari abakumenye bakiri bato nkatwe n'abakunze indirimbo zawe zubaka igihugu, n'ubu zikiri gukora mu bantu, zikabakora ku mutima. Watumye abaturage bakunda igisirikare cya RDF. Hari na benshi bamaze kugera ku mapeti ya Lieutenant Colonel bagiye bakurikiye n'ubukangurambaga bwawe. Nicyo wabasaba muri rusange Abanyarwanda bagukurikiye? Icyo nagasabye Abanyarwanda ni urukundo, ariko ubu icyo nabasaba ku giti cyanjye nkanjye jyenyine barakibona. Ubuzima ndimo ntabwo bushimishije, nk'umuntu wenda wabayeho mu bundi buzima. Uwaba ufite icyo afite cyose yamfasha, akantera inkunga, nkabasha kureba ukuntu narangiza kano kazu. Ifaranga iyo ari yose yabinkorera. Nomero yanjye, wenda nk'uko wari wabinsabye, nomero yanjye nkorera muri iki gihugu cya Uganda aho nkoresha ni zeru.